naho leta yari yabanje kugira ibanga abatari bake baciye bibaza ko president Pierre Nkurunziza yo bahitanye n'ikiza COVID-19 kubera byari byavuze ko umufasha wiwe Denise Gucumi Nkurunziza ariyo yari yagiye kwivuza i Nairobi muri Kenya icyo gihe kubera ko amakenga yagumye ari menshi kuri ubwo rupfu giturumbuka radio RPA ijuje abanyagihugu yaciye hitamo kubandanya amatohoza mu nyuma RPA yaramenye ko president Pierre Nkurunziza atishwe na COVID-19 kubera hari ibipimo bya COVID-19 yakorewe imbere y'uko yitaba Imana ibyo bipimo byose bakaba basanze ata COVID-19 yaragwaye iradio RPA yateje iraronka bime mu byemezo bigaragaza ko president Pierre Nkurunziza yagandaguye ahawe isumu nago bishoboka byumvikana niyo mpamvu nkubwira nti ariko Sadeke ntugire n'ikibazo nta nubwiye yabasha gusobanura ikiyizanye muri byagiye bisobanurwa ariko ko ari ukurasa kuri M23 amasezerano ayishyiraho njye na Fre amasezerano nabonye njye ntabwo nabonye bitavuga ko Sadeke izabije kurwanya M23 birashoboka ko abakongomani ubwo bashobora kuzisanga banakamiye mu kitoze bakajya kubona bakabona Sadeke na iraje ati turi muri peacekeeping kubera yuko ntabwo amasezerano ashyiraho Sadeke yerura ko baje kurwanya M23 ntabwo abyerura ubu rero none se tuzabireba reka tuzabitegereze tubirebe ahubwo kuri iyo ngingo y'ibijyanye n'imirwano ubwo twahita tunagera kuri no nkuru ivuga yuko EU iri gusaba DRC kujya mu biganiro na M23 bitandukanye na bya wa undi bavuga ngo wa mu perezida Habyarimana bavuga ngo u Rwanda n'ikirahure cyo aho bitandukanye wewe ndeye nabivugaga avuga ko bari outside wewe uri ticket wari warabirukanye atakabari n'ese urumva bitandukanye wewe ashobora kuvuga ati cyaruzuye mugende urumva n'ese cyaruzuye bagende kandi bakirimo urumva biratandukanye kuko ticket iwe arimo arirukana abantu iwabo Habyarimana we yangaga ko abantu bajya iwabo urumva rero harimo difference ariko DRC yose ntekereza yuko itifuza ko intambara ikomeza rero abanyepolitike kugenda bavuga gutya ariko atumba gahitamo nayo kugenda avuga gutya nge ndabibona ahubwo nk'urwango nawe afite nk'umukongomani ibihe byiza nshuti bakunzi ba Bwiza TV nshuti bakunzi basomyi ba bwiza.com reka tubasuhuze kandi tubahe ikaze muri gahunda zitandukanye za Bwiza TV ubu ngubu tuje kubagezaho ikiganiro isanzure akaba ikiganiro cyo kwa 28 z'ukwezi kwa 11 2023 ni ikiganiro muza kubanamo nanjye niyo nsenga Shadrack nkafatanya ndetse na Fred Ndacyayisenga Fred umeze ute wa ufite fresh imyuka ni yose cyangwa se umwuka ni wose imyuka niba atari mibi nta kibazo ariko burya ngo abahungu imyuka ngo y'ahantu ho mu ijuru ukuntu muri biriya bisanzure turetse yayindi iri satanike yamayere mashimike nyine tuyaretse aho harimo nyine zira za monoxide de carbone ibintu nk'ibyo ngibyo abo oxygene n'amazote n'ibyo ngibyo turetse ibyo ariko buriya nana ntuza na ka oxygene buriya rwose kaba gakenewe ahantu hose bimeze bite so bimeze neza cyane ndumva meze neza ndumva mfite akantu bita gastamina ndumva mfite ikintu bita imbaduko ubu rero namwe ni mubaduke kandi mushire makabaraga mu vibrating nzuze cyane abantu bitwa aba subscribers ba Bwiza TV ndavuga nyina bamaze kwiyabona hano muri Bwiza TV bamaze gufata ikibanza siko babyita se usiko buriya hari umuntu Shadrack usiko hari umuntu uvuga uti ngewe aya masaha ya nayo ngomba kujya kujya kuri search nkareba ko ibiganiro bagize gute bashyizeho nk'uko rero uba waramenyereje nk'umuntu mu gitondo gushyira ikiganiro wenda saa sita na ni mugoroba ugasanga we ebana arakanira avuga ati reka njye gushakisha ko hari icyagiyeho sibyo kandi nawe ibyo byose hari niko biba bimeze nanjye hari ibinyamakuru mbanza kwiyeferaho kugira ngo umenye uko umunsi uramutse reka ndebe uko bimeze so rero hariho n'abandi bavuze bati ebana kuri Bwiza niho nkura uko umunsi umeze reka mpite njya gusacinga ndebe uko bimeze abo rero turabasuhuje cyane
Yes, turasuhuje cyane kandi tunabahaye ikazi nahoze kuri aba basabu mbona hariho imibare icumi amacumi atatu. Hari hariho amacumi atatu ubungu bamaze kwiyongeraho bangahe? Ubu ni ukuvuga ngo dufite abantu ibihumbi ijana na kimwe. Na kimwe n'abantu icumi. Ibihumbi ijana na kimwe n'abantu icumi urumva ni icumi, icumi, icumi. Ni umubare mwiza ariko mutoya da, ni mutoya bigeranyije n'uwo dushaka kuko turashaka turashaka cumi na gatanu amazeru. Abantu bacu ni abatanu ndabizi. Ukwezi kwa gatatu iyo ntego tuzayigereho mubikore rero kandi mubikore mubikunze bavandimwe. So ubwo tunabibutse za ngingo zindi mukore subscribe hanyuma kandi mutange comment hanyuma munakore share hanyuma munatera inkunga Bwiza TV izo ngingo zose nzivugira hamwe mu iyi minsi Fre nabwo twari duherukanye ariko nzivugira hamwe gutyo kugira ngo bijyanirane bigende umujyo umwe kuko byose ni zimwe mu nshingano bakurikira Bwiza TV bafite. Yes, kandi mbo ntabwo ari itegeko mw'abantu mwe ariko namwe nk'abantu mubona ko hari ahantu Bwiza ikeneye kugera rwose mugomba kugera gute babyita gukora umuti. So urumva rero kandi natwe tuba duhari kugira ngo tubakorere undi muti. Ubwo rero tumanutse dutyo tugiye kubagezaho amakuru na makuru atandukanye. Ego aba hari aba yarayavugwa aramutse avugwa hirya no hino. Ariko mbere yuko dukomeza Furere kamanze nkubaze. Ubundi ufite umugore? Njye mfite umugore? Urashaka kumundangira? Biza. Ubu ni ukuvuga ngo ni yego cyangwa we ufite umugore? Urashaka kumundangira? Oya, kuko Abanyarwanda mwaba umuntu arakubaza nawe ukamubaza. Uravuga yego cyangwa we ufite umugore? Uvuze nk'Abanyarwanda babaye bate kubaza umuntu. Urabaza nawe akakubaza. Hari akablage bigeze gutera ngo hari umutanzaniya ngo wari uje mu Rwanda agiye kuza aramubwira ati rero ati kugira ngo umenye ko ugeze mu Rwanda ni uko uzagira umuntu ubaza ntabwo yari ahazi ni uko uzagira umuntu ubaza nawe akakubaza urumva hanyuma araza afata na nyine ibyangombwa bye araza ngo ageze ku mupaka wa Rusumo yamaze kugera mu Rwanda sinzi ngo umuntu yabajije aravuga ngo hariho mu Rwanda ndavuga ngo urahashakira iki se nawe rero wimbera nk'abo ngabo ubwo nsubiza ufite umugore wasanga ugiye kumunshakira nyine mbwire harya mu Rwanda ntabwo bemera poligami cyangwa kugira abagore benshi barenze umwe ntabwo mu mategeko abyemera ariko mu idini barabyemera hari idini ribyemera ariko twe turi ku mategeko kuko igihugu kigendera ku mategeko ntabwo kigendera ku madini. So igihugu cyacu kigendera ku ntuzo icyo ni kukubariza wabigize ibanga. Oya ntabwo ari ibanga. Niba atari ibanga bisubize rero kugira ngo nkomerezeho kuko icyo ni kukubariza ndakikubwira umaze gusubiza. Ndi umusiribateri. Uri umusiribateri. Itangazo rero ku basiribateri mwese. Mugere vuba muve muri icyo cyiciro kuko ubushakashatsi bwamaze kugaragaza ko umuntu urumva w'umugabo udafite ariko wende bwo si ngiye kwiteranya n'abasiribateri babo nta ruko babikora ariko babyemerewe ubundi n'abafite abagore ubushakashatsi buravuga yuko ngo ni ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cy'Abanyamerika cyitwa John Hopkins Medicine cyatangaje yuko ngo byibuze umuntu w'igitsina gabo udakora byibura imibonano mpuzabitsina kabiri mu cyumweru afite ibyago byo kurwara umutima. Ko numva abasiribateri bashize ubwo rero arahiye aho abasiribateri mugire vuba mu icyo cyiciro. Reka njye ngire vuba rwose amakuru yavugaga ko abasiribateri ngo mwifashe kabisa mwanze iyo ngingo ubwo rero oya ni ukugira vuba ni ukugira vuba rwose ibintu by'imitima wapi kabisa ubwo n'abadukurikira bamagana ari n'abako buriya tuzakore sondaje turebe abadukurikira abenshi ni abasiribateri ni abari singo cyangwa ubwo nari abantu bakuru kabisa nubwo ejo bundi baherutse kubyica nkabona harimo abari gutukana b'indisipurine ariko ubundi mba mbona ari abantu bakuru ntabwo bakunda ibyo bintu byo gutukana n'ababikoze nabonye abantu benshi barabiyamye
bashimire niyo ngingo kabisa twebwe turabireba comment tukavuga tuti ubwo nyine niko ameze niko yarezwe tukamwe ariko gutukana ntagara umuco mwiza niba hari ibyo utumvikanaho n'umuntu si igisobanuro cyo kugomba kumutuka ugomba kumwihorera nyine ubwo nuko abyumva nawe kubyumva n'ukwawe amahoro agahinda so ubwo rero basiribateri muhindura ibyiciro mureko twarwanya iyo ndwara y'umutima mwarwanya nako kuko ariko hari n'abafite n'abagore ahubwo nange nibyo nange kubaza batabikora oya niyo baba babikora nanone ugiye gukora sondage wasanga abantu barwaye imitima koko ari abasingo cyangwa ari abasiribateri kuruta abari mariya oya twebwe ubushakashatsi buco buri kugaragaza ni impamvu yatuma iyo ndwara y'umutima igabanuka kuba igitsina gabo ntagaruri icyatuma ikiyitera uri urambaza ngo abayirwaye cyane naba ntago ibyo ngibyo ari cyo ubushakashatsi buriho ahubwo bwabonye ko kubikora bwa bigabanya izo risiki ntabwo ubwo ni ukuvuga rero niyo mpamvu hariho aho nabonye abasingo nta kavido babonye babacisha akanyafu ni mu rusengero runaka niba ari sinzi ahariho aho rwose pasiteri yagiye gutya aravuga ati reka tubakubite tubanyuzeho akanyafu bave muri ibi ngibi bave muri iyo katujye mu makuru amakuru y'uyu munsi harimo amakuru menshi atandukanye zimwe mu ngingo tuza kugarukaho harimo ko EU umuryango wa Afrika umuryango umwe bw'abanyaburayi uriho uravuga yuko Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo ikwiye kuva mu bintu byo kujya mu kurwana kuva mu ntambara ahubwo ikayoboka inzira y'ibiganiro kuko ngo ariyo yakemura ikibazo ifite mu burasirazuba bwayo ibyo nitubivaho turagaruka ku ntambara ikomeje ubu tuvugana noneho hari andi makuru asa natandukanye gato no kubya M23 avuga yuko FARDC iri kwigamba yuko ngo yabashe guhosha intambara yari iri hagati y'abafurero n'abatutsi turaza kubisoma inkuru iri kuri Rwanda Tribune hanyuma indi nkuru twaza kugarukaho harimo inkuru yo mu gihugu cy'u Burundi mu Burundi biravugwa ko hari ubushakashatsi bwakozwe na radiyo yitwa RPA bwanzuye ko perezida wa kiriya gihugu uherutse gupfa ni inkuru nziza ngo ntabwo yishwe na COVID nk'uko byagiye bihwihwiswa ntabwo byatangajwe byarahwihwiswa hano nuko basaba nyine General Neva yuko akwiye gutanga umucyo nyine ku Barundi kukicishije perezida ariko nyine bo baranakibonye redi ngo ni uburozi bavuga abantu bavuga yuko ngo byagaragaye ko ashobora kuba yararoswe aho kuba ari COVID kandi ngo donc turaza kubisubiramo neza kuko uko umuyobozi wa RP ari kubisobanura aravuga yuko ibimenyetso bitandukanye birimo no kuba nkuru nziza atarashyinguwe bisanzwe byose byerekana ko atazi kandi Katumbi yasabye abaturage ko bamwegereza hino bita Denis Mukwege nyine kugira ngo ajoininge irira shyaka rye cyangwa se abe yanabaha n'amajwi yaba ari ugutangira kwiga imbaraga kuri Katumbi kugira gute kuba ari guhamagara abaturage ngo bamwegereze mu kwege n'andi hari ahubwo se abaturage bari bafite ubuhe bushobozi bwo bashobora kuza barabufite muri iki gihe cyo kwiyamamaza baba abaturage baba bafite kuko ashobora kuhagerageje kwiyamamaza uwo mu kwege bakamubwira bati Katumbi yoboka Katumbi kwa kuba basakuza bakamushyiraho pressure ubwo nyine ahita avuga ati ariko aba baturage bari baje kundeba ariko bari kumbwira ibya Katumbi kandi nanjye nishyize kumwumva tuganira itiminizi ko bamwemera akaba yayatanga ibyo birashoboka cyane gusa uyu Katumbi tuvuga yongeye no gushimangira yuko natorwa gahunda afite n'abari ukurasa M23 ati nzabarashisha ibikoresho by'abanyamerika ubwo urumva ko noneho ntabwo yongeye kuvuga ya ndege mu izina ngo F16 ariko n'ubundi aravuga yuko azayirasa akoresheje intwaro zirimo n'izikoreshwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika indi nkuru iri muri biravugwa ngo ntabwo yari yaba officially confirmed iravuga ko M23 yaba yigaruriye agace ka Rugarama n'inkengero zako ubwo turaza kubireba ni ibikubiye ngo mu mirwano ishobora kuba yarabaye ku wa mbere itariki ya 27
nitwaye ko bijyanye n'imirwano wenda abantu bamenyereye hano hakurya nyine yari komeje guca ibintu minsi yashize ubu uyu munsi mu dutangira ikiganiro nta kintu kirimo kuvugwa tumere nk'abandi ngo twakojeje baba muri wino twicaye imbere ya mudasobwa twakubije igihurizo hirya no hino amakuru imboni zacu zaduhaye ego ubwo twakoraga nyine tuba turimo dukora ikiganiro nta cyari cyaka vuzwe cyane n'asasu rya ryagutangiye guseka ariko nibiba turabibagezaho murabizi ko twebwe tuba turi updated ariko kugeza ubu ngubu nta mirwano yari hari ikindi twaza kubwira abantu tuvuye hakurya ingi dushobora kuca muri Israeli ngo bongere agahenge k'iminsi ibiri yiyongera ku yindi ne yindi ne yarishize ariko ubundi baheze mu gahenge bikarangira imirwano bayihagaritse ubundi baba barwana bafite wa mugani. Hanyuma urukiko rwanzuye yuko CJ Ritaya de Gasana akomeza gufungwa by'agateganyo ibyo kandi bikanajyanira na ko yongwe yongeye nawe kuburana hanyuma mu kuburana kwe yagarukanye noneho ingwate mu bujurire yaje ashaka gutanga ingwate ubushinjacyaha bwanga kugira icyo bubivugaho buravuga buti na mbere nta ntabwo yabitangaje mbere kandi tugurana ubujurire muri ibintu by'imanza biba bisekeje bavuga ati ibyo byo kuvuga ngo azanye ingwate ubu turi mu bujurire turi kujurira ibyaburanwe mbere n'ubyo ngibyo bindi n'ibishya ntago tubivugaho ubwo ategerejwe nyine ko umwanzuro uzafatwa ndumva ari ibyo reka duhere kuri ino nkuru ivuga ku bijyanye na n'iriya mirwano y'abatutsi n'abafurero yego ni inkuru twabwiye ko iri kuri Rwanda Tribune ivuga yuko imirwano yahuje abafurero abafurero n'ubwoko bumwe bwo muri Congo ariko nabo bavuga ikinyarwanda abafurero ababembe ibintu nk'ibyo ngibyo so rero aba bapfurero nabo bari mu rwego rw'abamayimayi yego gutyo hafi aho ngaho bavuga ururimi nge nicyo nshaka barabivangavanga barabivangavanga okay hanyuma rero iyi mirwano yahuje abapfurero n'abatutsi bo muri groupe maya kamba ubwo no kuvuga ngo cheferire ya Plaine de la Rusizi muri territoire ya Uvira mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo yarangiye abapfurero batwikiye abatutsi bo kubwegera amazu yabo hanyuma banabasezeranya ko bagomba kubatsemba gusa FARDC yigambye ko ngo yahosheje iyi mirwano ni imirwano yabaye kuri uyu wa 27 ubwo ni ku munsi w'ejo ubushingo aho mu gace ka bwegera cyangwa bwegera hiriwe umwuka mubi kubera abafurero bari bafunze imihanda batangaza ko bagiye gutsemba aho mu bwoko bw'abatutsi ubwo ni ukuvuga ngo ni abanyamurenge kuko urabizi ko hariya muri kariya gace ariho akenshi bakunda kuba bari hanyuma uyu mwuka mubi ngo wongeye kugaruka nyuma y'uko mu ijoro ryo kuwa 26 gushyingo 2023 haraye hakomeretse abasore batatu b'abafurero bikavugwa ko bakomerekejwe n'abatutsi ariko ahangaho urumva ntabwo ego bakomerekejwe n'abatutsi hanyuma ibi byatumye abaturage bo mu bwoko bw'abanyamurenge bahunga nyuma y'uko abafurero bari bafashe imbunda n'intwaro za gakondo aho baje no gusambura inzu ebyiri z'abatutsi harimo iyo batwitse yitwa Mandevu n'indi baje gusambura hanyuma inkuru ikomeza ivuga ko ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo arizo FARDC zaje koherezwa muri ibi bice zivuye mu rubirizi ahagana mu masaha y'umugoroba zigahosha iyo mirwano birangira abaturage bari bahunze ngo bongeye kugaruka mu byabo gusa ubu ngubu koko FARDC yarabikozera cyangwa yaba yarabikoze yaba itarabikoze Congo irambabaza cyane urumva ikigaragara ni uko hano icyo bishatse kuvuga ni uko habaye kwibasira ubwoko bw'abatutsi muri kariya gace kugeza naho babatwikiye Romani muzabanyigishize yamvuga ivuga ngo in your fair force ibintu byo kumva barwana ariko uziko bashobora no kwiga bashobora no kwigira ku Rwanda sibyo bakavuga bati reka dushyireho gahunda ya ndi umukongomani nta kumugani di bazashyizeho ndi umukongomani kuki wa mugani batigira ku bintu biba byaragezweho
ahubwo subwo n'umugore w'umukongomani n'umugore w'umunyekongo yitwa umukongomani umukongomani n'umukongomani aho rero haba habayemo ntuse umunyekongo ubundi abakongomani niko dukunda kubita ariko ubundi bavuga ngo ni abanyekongo ibyo bwanyabwo ubwo rero bavuga bati ndi umunyekongo bashyireho ndi umunyekongo bashyireho gahunda ya ndi umunyekongo be kujya birebera by the way ni nacyo M23 ibirwanira nicyo muri ya niyo mpamvu akenshi nkunda kugenda nyigarukaho muri ubwo buryo buriya ntureba nubwo yafata iriya teritwari cyangwa se ya Kivu ya ruguru yakwigenga usanga mu murongo wabo nubwo baba barengera umuturage urimo gukandamizwa hariya cyane cyane n'ubundi bwo by'umwihariko uvuga ururimi rw'ikinyarwanda abo w'umututsi cyangwa se n'utavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa se utumva politiki mbi y'ubutegetsi usanga bo bavuga bati gahunda ni ukugira gute ni ukurema icyizere mu bantu tubaringaniza habeho umuntu umwe gusa icyo dupfa nuko uburenganzira bw'umuntu bugira gute bwubahirizwa yes ndumva ari ibyo ngibyo rero gusa abakongomani kabisa mwikosora aka kantu mwagakosoye kweri mu kumva yuko umuturage cyangwa se umuntu uva amaraso nka mugenzi wawe adakomba kwicwa kweri koko ntabwo mwabyishoboza na leta ikwiye kubigiramo uruhare ariko leta yanyu igenda biguru ntege nabyo uburenganzira bwanyu kuyikuraho ubundi butegetsi bushyirwaho n'abaturage kandi bukaguha ugomba gukorera abaturage ibintu rero bitagenze nk'uko mubyifuza muba mukwiye kubihindura muba mufitemo ariko mu buryo bwiza ariko bushoboka yego hari kudeta buriya nazo zitaguyemo abantu ntabwo nzita uburyo bubi hari amatora nka oya bene izo ntabwo ingenzi bara nka kudeta ingenzi bara nka revolution ufuara ni revolution so ubwo twikomereje n'andi makuru iyo twari twababwiye yuko bivugwa ko M23 yigaruriye Rugarama n'inkengero zayo ni inkuru ivuga yuko byabaye ku itariki ya 27 bikaba ari imirwano yahuje FARDC n'abambari bayo n'umutwe wa M23 hanyuma iyi Rugarama ikaba ibarizwa muri teritwari ya Rucuru mu ntara nyine ya Kivu y'Amajyaruguru bikavugwa ariko rero aba barwanyi ba leta ya Kongo bangiye gukubitwa inshuro eventura igahita yigarurira kariya gace ariko ntabwo impamvu twabyise ari biravugwa ntabwo byigize biba officially ku mbuga za M23 cyangwa se ku banyamakuru bari hariya ngo bagire ubitangaza that's why tubyita biravugwa ariko ntandi urivugira ubusa ahubwo kuri ya ngingo y'agahenge twari twavuze furereka nkubwira ikintu ndi gutekereza cyaba cyaturutse kuri kano akagahenge kaba katurutseho urabona ko ejo nimwe mwari muri kubivuga mu ruvugiro ko hari ibikoresho bya SADC biri kugenda bigera hariya yego ngo byatangiye kuza muri Nord Kivu rwose ni ibintu bimaze kumenyekana ko byamaze kwatera amatako barimo kubyinstara rwose ongeraho ko hano muri DRC ku itariki 8 z'ukwezi kwa 12 ni uvuga mu minsi igera nko ku 11 isigaye ingabo za EAC zigomba guhambirizwa Zamaze kukwemeza ariko se buriya ubundi zizavuga zita ariko ubundi muratujyana hehe n'izivu zizanga kuvava kandi nta masezerano aziharekera hari amasezerano azishyiraho azaba yarangiye ntiyongerewe ndetse mu nama y'abakuru b'ibihugu iheruka byemejwe ko zigomba kuvayo nubwo nyine bitigize bitangazwa ngo zizavayo ryari ariko amasezerano yazo azarangira kuri iriya tariki ubu rero icyo ndi kubona muri aka gahenge aricyo ndi kukubwira birashoboka cyane ko FARDC nk'abantu basanzwe bahora bagaba ibitero kuri M23 ariko bikarangira batsinzwe bagatakaza baravuze batari ku bundi turi mu biki EAC turakeka ko yabitera inkunga ya M23 kwa kundi bo nyine babitekereza noneho reka tube turekeye kurwana niba ari yifasha bigatuma batunesha tube duhagaritse kugaba ibitero dutegereze SADC hinguka rubanze hagere tunahurize ko EAC ubwo ni ukuvuga ya craft zagiye zasubiye iwazo ku itariki ya 8 noneho twimanukiye tumanuke tujya kureba ariyo M23 yonyine ari yiriyo ubwo ikiriho ni icyo ngenye ndi kwanarizamo bategereje ko SADC ihagera neza ibikoresho byageze icyizere cyabaye cyose buriya ubu bari kurya bibeza neza nyine bishyira ku kuri bitayarisha ati tuzamanuka tuzamanukana na EAC nako na SADC
tujye gukubita M23 ariko aha ngaho bituma nibaza icyo kizere bafite SADC gishingiye ku byabaye muri 2013 2013 bakongomani ngo bizera ko SADC ariyo yabatsinsuriye M23 yari amaze kwigarurira Goma ariko icyo gihe utekereza ko ariyo y'ubu ngubu wenda ahubwo icyo banibagirwa na M23 icyo gihe ivurya M23 yemeza yuko itigize irwara ariko rero na SADC yasubiye SADC ariko nta nubwo yigeze yikubita kuko uribuka ko na president Museveni we ubwe rwose yivugira ko mu minsi ishize yivugiye ko anicuza impamvu ngo yabwiye bari abahungu ba bisarambwe ba M23 ati seize the fire mureke Goma muze ibintu bigenda aga rero ariko Goma ni bo babyize urumva ntago SADC ariyo yigeze igira gute yikubita M23 cyo kimenyekane sibyo ahubwo nka nibaze nti nubwo baje wa mugani bihekesheje iki ba FARDC nk'igisirikare cy'amunani kivugwa ko ngo gikomeye nyine muri Afrika cyakanzeho biranga abari abawagi na biranga bari abarundi biranga SADC ni gatiki ifite yariye hayahe mavubi ku buryo iribuze igahangana na M23 kugeza aho nibura itekereza ko ishushu bikanye cyangwa se itsinsiye nk'uko Congo ibivuga cyangwa ibitekereza nyine ni imyiyongozo niko babyita ubwo nyine ahubwo icyo utazi tugiye kureba noneho sho ave nama mugiye ntago nkundi ntago oya agiye gushya nta muntu yikunda nubundi ariko icyo tubona wa mugani uyikururiye arayibona ubwo rero ubwo muri tugomba kumenya nuko tugiye kubona icyo bita noneho byo bita umuriro SADC irarasa M23 ntago iri burasa amashaza cyangwa bi nago bishoboka byumvikana niyo mpamvu nkubwiye nti ariko SADC ntugire n'ikibazo nta nubwe yabasha gusobanura ikiyizanye muri byagiye bisobanurwa ariko ko ari ukurasa kuri M23 na amasezerano yishyiraho njye na Free amasezerano nabonye njye nago nabonye bitavuga ko SADC izabije kurwanya M23 birashoboka ko batwongomani ubwo bashobora kuza gisanga banakamiye mu kitoze bakajya kubona bakabona SADC na iraje ati turi muri peacekeeping kubera yuko ntabwo amasezerano ashyiraho SADC yerura ko baje kurwanya M23 ntabwo abyerura ubwo rero none se tuzabireba reka tuzabitegereze tubirebe ahubwo kuri iyo ngingo y'ibijyanye n'imirwano ubwo twahita tunagera kuri ino nkuru ivuga yuko AU iri gusaba DRC kujya mu biganiro na M23 ngo nubwo yongeye kubisaba iki kintu kuko si n'ubwa mbere babisabye ngo ntacyo bizabamarira intambara ngo nta kintu bazakuramo byavuzwe n'uwo bita Joseph Boreli akaba ari umudiplomate wa AU ushinzwe ubanyi n'amahanga yabibwiye Christophe Rutundura kuri telefone baganiye kuri telefone amubwira yuko igisubizo ku mutekano mukeya n'intambara ziri muri DRC ari ibiganiro hagati yabo na M23 ibyo rero akaba yarabivuze mu gihe imirwano byensire ikomeje nubwo turi kuvuga ko mu iminsi yari agahenge ariko imirwano yakomeje akaba ari imirwano Repubulika ya Demokarasi ya Congo ivuga ko ari iyo ihanganyemo n'icyo bo bita M23 RDF mu rwego rwo kuvuga yuko M23 iterwa inkunga n'u Rwanda ubwo rero ibi kandi bikaba binaza mu gihe iyi AU nayo nk'igihugu DRC ibereye umunyamuryango nayo ibifite uko ibona ibintu uyu rero Joseph akaba yagize ati the high representatives of the European Union for Foreign Affairs and Security Policy recalled the European position on the security and humanitarian situation as expressed several times bati bavuze uruhande bahagazeho kuri ibi bibazo by'umutekano muke n'intambara biri muri DRC binabangamira uburenganzira bwa muntu nk'uko twakunze kubivugaho igihe kinini
ni paragraphe kiri ntago nyisoma cyose ariko kirimo yababwiye cyangwa se cyo twafata n'ingenzi yamubwiye nuko bari kubwira DRC kumva yuko mu biganiro na M23 ariho hari igisubizo ariko nubundi mu ntambara nta gisubizo kizavamo kandi aba bantu nka EU baba ari abantu bakomeye fure kuko EU buriya ishobora ku kugaba igiteri ishobora nayo kugira ingabo zishobora kuza mu butumwa bwo bw'amahoro kungabunga amahoro in case baba babonye ibintu nk'ibigize ndetse EU urumva EU ibirimo bihugu bikomeye France Europe na ku Bwongereza ibihugu nka za Spain kugira se bwavuyemo buriya neza Brexit yabukuyemo neza ariko kunyongoza imwe na zimwe baburimo izindi ukabona ntiburimo akaza ziriya za Spain ni ibihugu biba bikomeye buriya ino EU buriya yo iri kuvuga gutyo ariko nyuma tujya tubona ko hari biriya bihugu biriya bindi usanga ubwo tureka tuvuge na Monisco iba yungukira muri biriya bintu none iyo kuba itanga inama kandi nayo ibifitemo sibyo nahoze nkubwira Monisco ibingibi sibyo twaba tuvuga ko ari nka bya bindi bya nyirarureshwa biri inyuma y'intuza ya marido babo bakavuga bati reka mu murekera aho ngaho mugire gute ariko bakaba bavuga bati muramutse munabiretse twebwe twahura n'igihombo oya yesiko mbibona kuko ngize no kubikubwira EU cyangwa iyi Monisco kuvuga inyungu yari isanzwe zibone M23 itarwanye urikumva mu ntambara rero bituma ahubwo bongera kurebwaho bakababaza ari kumwe mukora iki hano ko abantu bari gupfa ko amasasi ari kuvuga ko abantu babuze security murakora iki hano mu ntambara inambara abantu igaragariza ubwambure cyane niyo Monisco that's why batakwiye kuba bakeneye Monisco badakikwiye kuba bakeneye intambara kuko imyaka 20 ingwe bahamaze nubundi inyungu barazikusanyaga bakazitwara utwo tubuye baraducukuraga M23 kugeza ubwihagurukiye M23 ahubwo niyo yavuga ati namwe nta kintu mumazanga ariko bo bavuga bati twebwe twari twarashoboye kugira M23 n'aba banyarwanda n'aba kongomani bavuga ikinyarwanda bari bari security kugeza igihe M23 yadukiye niyo mpamvu twifuza ko byagenda neza habwo umutekano gusa abangaba icyo bahurizaho ni kimwe n'abandi muri rusange ko ubundi na bamugana intambara irasenya ntiyubaka ubundi rega ikibazo ni kimwe nuko Tshisekedi yemera ibiganiro c'est tout nicyo gisubizo igisubizo nicyo ngicyo nicyo ngicyo nuko yemera ibiganiro hanyuma bakaganira ibintu donc bifitiye umuturage akamaro ubundi umuturage akagira ijambo hari iki nicyo ngibyo gusa ibindi byose nuko kwigora bazarwana ariko ntibizakunda niba temeye ibiganiro M23 ntizatuza kuko abasesenguzi batandukanye bagiye bakoze bati none se M23 iravi wabije abantu bafite amasamba abantu bafiteho gakondo uramwirukani wabo byavuye he rero nahandi bizavuretse mu biganiro urumva byaba bitandukanye na bya wa undi bavuga ngo wa mu perezida Habyarimana bavuga ngo urwanda n'inkirahure cyo aho bitandukanye wewe ndeye nabivugaga avuga ko bari outside wewe uri atikedi wari warabirukanye atakabari n'ese urumva bitandukanye wewe ashobora kuvuga ati cyaruzuye mugende urumva n'ese cyaruzuye bagende kandi bakirimo urumva biratandukanye kuko tikedi we arimo arirukana abantu iwabo Habyarimana we yangaga ko abantu bajya iwabo urumva rero harimo difference gusa icyo bari bahurijeho n'ubwo bahurije bose ku myumvire mibi iyo kumva yuko ubwoko bumwe butakwiye kuba bwabona gakondo ku butaka bwabwo cyangwa se aho bavuka niyo bahurijeho niyo myumvire bahurijeho niyo mpamvu nyine twagiye tuvuga yuko bikomoka ku kuba iyi FDLR yarigiye ikageramo hariya ikabasha gukoropa mu myumvire y'abakongomani ikabumbisha yuko umuntu uvuga ikinyarwanda uwo bwoko bw'abatutsi ari ikizira ariyo umuntu utagomba guhabwa agaciro niho bikomoka so ndumva ibyo twaba tuvuze kuri ibi byaba bagabo ariko wenda tukomoze kuri ya matora ku matora bari babivuze ko Ezra Katumbi yagiye kwiyamamaza agezeyo yarari kwiyamamariza ni hehe ni
nikanze manze nkurebera hano yaradikiye mu mazamu muri Sud Kivu muri nanone naho nuse nawe yagiye yo oya yavuze ubwo ko azagarura umutekano muri Sud Kivu na noru Kivu ariko yarari muri Sud Kivu hano ntari kwiruka ntibari kacye muri turise oya ituri naho ni mu rugaruguru yarari bahituri naho ni mu majyaruguru anze ndaje magushakire ariko icyo yababwiye yarababwiye ati njewe ni mu mpamagarire umuntu bita Mukwege munamamagarire umuntu bita nde wundi ngo bamuhamagarire ikanze mbisoma uko byanditse hano ngo nous allons frapper tous les rebelles dont le M23 qui nous insécurise nous allons donner à l'armée tous les moyens avec les forces aériennes semblable à celle des Américains. Ati tuzakubita inyeshyamba za M23 zidutesha umutekano ati nous allons donner l'armée tous les moyens avec les forces aériennes semblable à celle des Américains. Ati tuzanaha igisirikare ibikoresho byo mu kirere cyangwa se nyine ubwo indege zimeze nk'iz'Abanyamerika bakoresha ubwa ahangaha ntago twabura kubisanisha n'ubundi ubwo nibyo aherutse gutangaza avuga ati njyewe ewana ndabahereza ibikoresho bihambaye birimo za ndege F16 hanyuma ubundi noneho dukora akazi ko gukubita M23 ariko abasesenguzi basesengurira hafi cyane cyane bibera muri Congo bavuga ko Katumbi. Ashobora kuba akoresha hano magambo mu rwego rwo kugira ngo yigarurire n'abakongomani bose bagize gute wenda baba bashyigikira leta kugira ngo bamuhundagaze amajwi abone uko ahangana na Tshisekedi. Ariko abandi nabo bakavuga bati none se nta bundi buryo akwiye gukoresha yiyamamaza ariko atari against cyangwa se atagaragaza ego atagaragaza nawe nka speech ziri against nyine aba barwanda phone cyangwa se M23 ifite uruhare cyangwa se irimo kugenda igaragaza uruhare mu kurengera baturage barimo gukandana uyu muntu nzahamagara Rabini tumuganire kubera ariko mpamvu nshaka kuzamuganaho na Rabini nuko mekera tubwiye ati ni mvugo y'abanyepolitike niko abanyepolitike bavuga ati ubwo bijyanye n'ikibazo kiba gihari ariko ukibaza ahantu abavugira abaturage bahari ejo nahoze ndeba amashusho y'abaturage bo muri Kicanga bari bagiye kukumva inama na bagirwaga na M23 bari abaturage benshi kabisa kuko nabo ni benshi keretse niba wenda ari uko wenda abanyepolitiki bari kwiyamamaza bazi neza yuko muri turiya duce batazatora dugenzurwa na M23 ari natwo turimo wenda abayishyigikiye batazatorwa ariko DRC yose ntekereza yuko itifuza ko intambara ikomeza rero abanyepolitiki kugenda bavuga gutya ariko atumba agahitamo nayo kugenda avuga gutya njye ndabibona ahubwo nk'urwango nawe afite nk'umukongomani ndabona nta Tshisekedi nta Katumbi ubundi tuzamukora he ikiganiro ukwe kuri ino ngingo reka tuzamukora ikiganiro cyo kuri ino ngingo agenda avuga abantu bashobora kujya muri icyo gihe ariko nawe kabiri gatatu buri umuntu yavuze ikintu kabiri ejo akagize yavuze ikintu rimwe ejo akagisubiramo gusa hano tunagendera no kuri ahangaha avuga ko ngo abwira abaturage nyine ngo bamubwire Mukwege n'abambari be bamujoininge kugira ngo babashe kugera gute gukubita hasi Tshisekedi. Eske abaturage nahoze nkubaza bafite iyihe power nabigusubije ariko nahoze bafite power nyine ku buryo bashobora gutuma umuntu umwe areka umurongo we cyangwa manifesto agahita ajoininga iyindi cyangwa se nuko nyine biba ni impamvu babwira nuko byabanje kuvuga ko bashobora kumuha kandidatire zabo nawe akazabashakira imyanya muri guverinoma amaze gutorwa gusa ntibinakuraho ko hari n'abarikomeje kuvuga ko ahubwo n'amatora ashobora kutazaba nabo barahari cyane rwose cyangwa se yanaba agakurikirwa n'imvururu zitewe zitigeze kubaho hariya muri Congo byose birashoboka ariko ibyo asaba byo abaturage babigiramo uruhare da baramutse basabye Mukwege bati
join Katumbi yabikora kuko yaba amaze kubona yuko nyine abantu bene nabo bashyigikiye ariko namukwege nawe ntago buriya yoroshye kubijyanye n'intuza ntago yoroshye ariko amajwi uko bari gupezanya kugeza ubu ngubu biragaragara ko ngo Sekedi na Katumbi bari gupezanya aba bandi bazi nyuma nabo barabafite ariko bazi nyuma kandi ko ngumenye ko ifite abaturage benshi ushobora kubona hari abari kuri tere ubona ari abantu benshi kabisa ariko ntago baba bari bagera ku rwego rw'abakongomani bose kuko ni muri miliyoni mirongo ingahe hari Mirongo icyenda se zigezeho nze mbe kurebere RDC population mirongo icyenda n'eshanu na miliyoni yego n'ibihumbi magana inani na mirongo icyenda ariko iyo no sondaje ni bibiri na makumyabiri na rimwe njye kubona iyo ndi kubona kunyereka ko ari miliyoni ijana na cumi n'ebyiri iyingiyi nibyo kubera ko ino sondaje ndi kureba ni iya bibiri na makumyabiri na rimwe ahubwo iya bibiri na makumyabiri na gatatu ni ijana n'ebyiri n'ebyiri yego ijana n'ebyiri n'ibihumbi magana atatu ikiriho urumva ni abantu benshi mu rwanda wigeze kubona ahantu perezida kagame yari ari kwiyamamariza hari umuntu wakaza agafoto kanini nyirabarwana cyaka wa FPR bagiyeho Kagame yarari muri 2017 ari abantu benshi cyane benshi noneho umuntu arasetsa ashyira agafureshi ku muntu murimo hagatati undi hagarika hehe nko kujya kugaragaza ko atari bubona ahantu aca ajya kwihagarika naho reba niba muri uru Rwanda rwose rufite miliyoni cumi n'eshatu muri miliyoni cumi n'eshatu harabonetse imaje imeze kuriya aha rero bafite miliyoni ijana urumva ko imaje zo tubona inyuma ya bariya bakandida zirashoboka ko zatubwira zitafite abantu ariko ababa basigaye nabo ari benshi ubwo rero abantu mu matora mwitege ko hazaba nko kudihagurana bya hatari kuko biracyashoboka ku mpande zombi numva ari ibyo twaba tuvuze muri DRC reka tuveyo tuvayo turavayo gutya free turavayo twumvisha abantu uno mugabo ni umuyobozi wa radio RPA agiye kuvuga ibyavuye mu bushakashatsi reka twebwe twe kugira icyo tubivugaho kuko tumufite amashusho yiwe ari kubyivugira reka tumubumvishe abibwirire ngo ibyo babonye ati ku igenekerezo rya munani ruheshi umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri leta y'u Burundi yaramenyesheje urupfu rw'uwatwara igihugu cyo gihe Petero Nkurunziza naho leta yari yabanje kubigira ibanga abatari bake baciye bibaza ko perezida Petero Nkurunziza yoba yahitanye n'ikiza covid cumi n'icyenda kubera byari byavuze ko umufasha wiwe Denise Gucumi Nkurunziza ariyo yari yagiye kwivuza i Nairobi muri Kenya icyo gihe kubera ko amakenga yagumye ari menshi kuri urwo rupfu giturumbuka radiyo RPA igihugu y'abanyagihugu yaciye hitamo kubandanya amatohoza mu nyuma RPA yaramenye ko perezida Petero Nkurunziza atishwe na covid cumi n'icyenda kubera hari ibipimo bya covid cumi n'icyenda yakorewe imbere y'uko yitaba imana ibyo bipimo byose bakaba basanze ata covid cumi n'icyenda yari arwaye iradiyo RPA yarateje iraronka bimwe mu byemezo bigaragaza ko perezida Petero Nkurunziza yagandaguwe ahawe isumu isumu ni uburozi twamenye ni uko urupfu rwa Petero Nkurunziza rwategerezwa gukurikirwa n'ihagarikwa cyangwa igandagurwa ry'abandi bantu uwo mugambi ukaba waburijwemo n'uko iradiyo RPA yaciye imenyesha iby'urwo rupfu rwa Petero Nkurunziza mu gihe leta y'u Burundi yari ikibipfukapfuka ibigira ibanga ibyemezo byose turabifise ariko nk'uko nababwiye uno munsi ibyemezo ubwo n'ibimenyetso abarundi b'ubuyobozi ibyemezo bavuze ibimenyetso si mu nkundire nabivuze sinshaka kwagiriza ngo ni naka yabikoze yabikoreye aha yabikoze iki gihe kubera ko mu bisanzwe umukuru w'igihugu si umuntu asanzwe bategerezwa kuvuga imbo yamwishe icyo rero nticyabaye hari icyo bita bavuze iki indwara y'umutima bavuze indwara y'umutima ariko umugani ntibavuze indwara yavuze ko ari indwara y'umutima topsi par example abaganga barabizi ngo babikora ariko ubwo ntabwo biba biri ofishali bironje wenda ngo bagaragaze urumva nyine aravuga tumukuru w'igihugu si umuntu usanzwe bagombaga gukora wenda sirize inyandiko igaragara ya gusa wenda nk'uyu munyamakuru urumva ni umuyobozi w'ikinyamakuru RPA ibyo ari byose ubwo ni uko wenda atabivuze ibyo bimenyetso afite wenda aramutse ashobora umuntu amwegereye cyangwa se bibaye ngombwa ngira ngo wenda akabishyira hanze
ugashora kuba bifite wenda ERP ntago ijya ivuga rumwe na leta y'Uburundi kuko urumva ni nayo radio yakoreshejwe n'uwo bita General Nyombare agerageza ya kundeta ya 2015 ariko bagombe kuba bari professional kuko ukurikije urumva nko kubgana Nyombare ntago bumvikanaga na nkuru nziza kandi nkuru nziza na ndayishimiye abarundi bazi yuko nta kibazo cyari kirimo kuba rero nahanga bavuze bati naho cyari kirimo nibo bamugandaguye gusa impamvu ariko yabisobanuye ati ntago nshaka kuvuga n'uyu cyangwa n'uyu tutagira ngo ndayishimiye wawe natari ndayishimiye ubwo n'ubushakashatsi wenda bakoreye cyangwa ari izindi ego ko urumva wa mugani ishobora kuba ifite ibyo bimenyetso kuko ikindi kintu shingiraho urumva uburyo kinyine nkuru nziza nyine yapfuye byaratunguranye byaramarabira ku buryo utamenya wa mugani ariko urumva ngo hari n'abandi bantu benshi bari gukurikira urupfu rwiwe binyuze mu kuraswa urumva ngiyo RP itaza kugira ikivuga ngo ihite ivuga yuko urwo rupfu tatunguranye ari ubwo iyo sumo yari gukomeza ihabwa n'abandi ariko iyo kuri nkuru nziza nta byabaye iruhande y'ibyo ndababwire yuko bitarabaye nyine nayo maperereza atari bake mbere benshi no mu bagendanyi biwe ntibaronse uburenganzira bwo kumusezera kumuraba kandi atari yishyura covid ibyo rero ni bimwe bimwe mu byo nshobora kuvuga kino gihe nese umugani kuvuze ngo bavuze ko ari umutima ubwo cyaba ari iki cyatumye babuza abavandimwe n'abandi bantu kujya kumureba ngo bamuseze Aye cyo nacyo urashaka kugitekereza akavuga ati nokubera iki ashaka yuko ubutegetsi aribwo bufati ya mbere hanyuma twebwe nkuko nabibabwiye turi dispose mu buryo buzoba bushobotse busabwa yo kugira icyo dufashije sawa yego nibyo ngibyo nashaka kuvuga mu Burundi ubwo uyu mugabo arabyivugiye natwe tubivuzeho muri ubwo buryo reka tuveyo tugiye kugera ku musozo w'iki kiganiro Aha turi rero ni mu karere ka Rubavu niho twagiye hari umuganga nawe urimo uragenda umenyekana ukora ibintu byinshi cyane tuba turimo dushika ibintu birimo imashyi cyane yose tuyashyira muri kariya kantu kugira ngo ashye noneho agire yari iby'imoto yarayibye kuva ejo bundi iyi moto yari yarabuze nitwe twahaye umuti wo kugira ngo nyirayo uyayigarure ikinzanye no gushimira muganga gusa nta kindi kuko ibintu yakoze nagiye mu baganga benshi batandukanye bavuga ko ari abaganga ariko uyu muganga we nasanze ari igitangaza ese yamuvuye bidasabye yuko ava muri Amerika amuvura bidasabye ko ava muri Amerika ngaze hano ntabwo yigeze ava muri Amerika icyo yadusabye ni ifoto ye gusa twamuhaye nabuze urubyaro ariko naje guhura n'umugira neza andangira umuganga ubu muganga yaramvuye ubu narabyaye ndakibazo ariyo mbambu nje kumushinga ariko gato cyane twe twababwiye yuko CG Retired Gasana Emmanuel azakomeza gufungwa by'agateganyo ni icyemezo rero cyafashwe n'urukiko rwisumbuye rwa Nyagatare ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa 11 nyine ariko turimo 2023 nyuma yuko urubanza kuri urwo bujurire bwe ni bujurire we yari yatanze rwo rwabaye ku ya 30 rwabaye gute oya rwo rwabaye mu cyumweru gishize itariki ntago ndi kuyita nyibuka ubwo rero byemeje yuko akomeza gufunga iminsi 30 y'agateganyo kuko impamvu zagaragajwe n'urukiko rw'ibanze rwa Nyagatare zifite ishingiro ya siji Retired Gasana Emmanuel ugarakomeza gufungwa hanyuma undi twari twavuzeho mu by'ubutabera ni Apotre Yongwe Harerimana ndi hari Joseph bakunda kwita Yongwe rero we ejo yagiye kuburana yaraburanye ariko ku bijyanye n'ubujurire kwifungurwa cyangwa se abavuga kwifungwa ni ifungwa by'agateganyo so rero nawe yaraburanye avuga yuko byose rwose ibyo ubushinjacyaha bwashingiyeho bumufungiye iminsi 30 rwose nta shingiro rufite kuko ngo na video bashingiyeho buriya ari video bashingiyeho ngo yaka amaturo awe yavuze yuko iriya video sinzi niba wenda warayibonye yari mu rusengero rwo bita urashaka umugabo rero ngo iriya ngo buriya ngiyo ibyo yavuze
byari kuba bigize iyo bisa nkaho donc iyo biba bigize icyaha ngo kuya ko bivugiye mu ruhame yari guhita agira gute afatwa agafunga ariko ni ingingo iyi ni ingingo umugani umuntu ko yabivuze yabivugiye mu ruhame iriya video igombe kubimaze igihe kitari munsi y'umwaka kuki batahise bamuta muri yombi ariko byaje gusaba ko abanza kuregwa ubwo abatanze icyo kirego icyatumye batinda wenda n'icyo ubwo yabazaga gusa ngo hari nundi wa wo yamaze hari ndi mutanga buhamya cyangwa se umushinja ngo yasengeye ngo yamaze kweza asengera ngo hanyuma nganamuguriza niba na miliyoni ebyiri zirenga ngarangije rwose ntiyayamuha ngasa aramwambura ubwo nabyambuza ibyo byo nta wabishyigikira ubwo nabyo biri muri iyo kesi ariko urukiko rwanzuye yuko muri mu sinibuka itariki neza ariko ni ku itariki ya kane enye z'ukwa 12 nibwo umwanzuro w'urukiko uzajya gutegura ku bujurire bwa Potre Yongwe ariko buriya Yongwe Yongwe abantu benshi baravuga bati niyo yafungurwa buriya zongera yakamaturo muri buriya buryo cyangwa ni isomo rikomeye yabonye no comment comment kuko yagiye byaterwa nuko ariko comment ndayifite byaterwa nuko yafungurwa aramutse afunguwe ari umwere urumva akaba umwere kuri ibi byaba bikagaragara ko nta cyaha cyari kirimo byakongera hejuru ya 80% yakongera hejuru ya 80% yuko yavuze yuko ngo kuva 2013 yatunzwe n'amaturo none kandi rwose ngo umukozi w'Imana bagomba gutungwa nako umushumba agomba gutungwa niza aragiye sibyo yes nibyo ngibyo hanyuma twabwiye abantu ko tunababwira ko muri Isirayeli ngo bemeranyije kandi gahenge na gahenge rero kemeranyijwe hagati ya leta ya Isirayeli n'umutwe wa Hamas akaba ari agahenge k'iminsi ibiri iyongera kuri ine yari imaze yego nagahenge gakorwa mu bikorwa bitandukanye birimo guhererekanya imfungwa na hostages intambara zafashwe na Hamas akaba ari ibikorwa byagezweho nyuma yo kuba harabayeho ubuhuza bwakozwe n'igihugu cya Qatar ikomeza kubaganiriza nyine birangira bemeranyije agahenge ariho nge nahere mvuge nti bibaye byiza mwaguma muduhenge imirwani gahagara kuko nabonye ibintu bibakubanyagaza rwose n'abitegaye ibintu byarantangaje rwose ukuntu abantu bashyamiranye cyangwa se bari mu ntambara bumvikana batereka tube turetse gukocorana dufate tamor ubundi tuze nyuma twongere rwambikane bibaho cyane barabivugana bakavuga bati tube turekeye aho tuvura inkomere tuvura iki bagafata agahenge basa na M23 na FARDC bazajya babyemeranywaho cyangwa kuko intambara yabo M23 ga ifatwa nk'inyeshyamba ntirabonerwa koza ntese Hamas yo ni rona tuvuga intambara ukuntu ziba zimeze leta y'Uburusiya yari decreated dutangije ibikorwa bya gisirikare ibikorwa bya gisirikare nyine bari imirwano muri Ukraine wabyumva leta ya Israel iravuga iti dutangiye intambara yo nayo yeruye ati intambara yeruye turi mu ntambara na Hamas sibyo uyu munsi se urashaka kuvuga ngo hariya muri Congo intambara nk'iyo ngiye yatangajwe hehe kuko ubwo urumva ibyo bikorwa mwabitangaje babizwi FARDC kuko ntuza rutundura yabitangaje aravuga ati tugiye kurasa M23 ariko murara yirasa yo ntizwi ni iki nese Hamas yo ni iki Hamas ni Hamas n'abateroriste bazwi bayobora Gaza ariko nabo twabageranya n'inyeshyamba nyine ariko urumva izo nyeshyamba yadekaraye nyine na Uburyo Israel yadekarayemo yadekaraye ko igiye kurwanya nyine Hamas nk'iyari yabanje no kuyitera kandi izwi ifite ibirindiro bigiye guhigwa muri Gaza byose tusa barabishakisha ariko ubu ngubu agahenge ariko magana agahenge hagati ya Ventura na FARDC bashaka bagasaba none se babisi imwe ntibazwi ko ari abayobozi bayo bashaka bagasaba ahubwo ikibazo ubu bari muri ceasefire by the way ubu bari muri ceasefire ubundi binavugwa ko iriya ceasefire abayivi violating batari bamenyekana bitana ba mwana iyo yabaye violated ntago biramenyekana ngo yego ariko ugeranyije wenda njyewe bitewe no duce M23 yagiye irekurika ture kuri ingabo za yase ntekereza ko umuntu ahita yumva uko bimeze
Nanje reka mpere kuri uyu bita East Africa Links Limited ngusuhuze mite nsuhuza bayuzaza mwese nsuhuze Terence Kwizera nsuhuze Singleto Joseph nsuhuze Nduwimana Esperance nsuhuze Kabango avuga ngo nsige mbaha amakuru y'ibyo yerekeje ubwo yabwiraga hari Magashi ko cyaye mu kiganiro cya Magashi ariko it's okay for you niba ari kubitekereza it is not the true hanyuma nisurize ubwo ngarambe nsuhuze dukuze tv nsuhuze uwamahoro Cyprien nsuhuze kandi rukundo Calixte nsuhuze ubuntu bita Chantal Makuraza nsuhuze Emmanuel Nshimiyimana nsuhuze Moise nsuhuze uyu bita the white sunday ariko uravuga ngo ndabatesha umutwe niba ringe niba ari Magashi sinzi ubatesha umutwe mu iki kiganiro nsuze ahubwo yitwa Ndacyayisenga Jean Claude yitiranwa na Ndacyayisenga Fred turi kumwe nsuhuze uyu bita Lionel Yahaya Yihaya niwe nsorejeho okay noneho wa muntu wavuze ati mwiriwe rwose naho mutakinda mutse ariko ngenda bakurikirana niwe ngiye gutangiraho kandi siwe wabanje comment kugira ngo yumve cyubahiro rwose mugomba ni yitwa Gasore Alexi okay Gasore umeze gute umeze neza rwose uje ukora comment utubone yuko hari ntabwo tuzaba tukurenza ingohe sibyo okay aho ngaho ndumva mpatanze umucyo hanyuma reka nsuhuze uwo bita Karangwayire Epifani nsuhuze nyine bayuza babasuhuje akaba uwo bita Uwamahoro Cyprien namusuhuje na yego akaba uwo bita Frank Musa akaza uwo bita Didi Rugamba akaza Sefu Kungaruye akaza Karangwayire namusuhuje yaje inshuro nyinshi akaba uwo bita PC Chanel TV turagusuhuje cyane uwo bita Twins Media akazo bita ngo ni Kaswala Jacques akazo bita ngo ni Gitega akazo bita Sahed Wisely umeze gute akaza n'undi bita ngo ni Ndungutse Damien so okay. Naho ngaho Shuti bakunzi babwiza TV namwe basomyi babwiza.com tubashimiye ko twabanye muri iki kiganiro kandi tubibutse ko mukomeze gukora subscribe ariko munakomeze gukora na share munatange like hanyuma munakore comments kugira ngo dukomeze kubona abandi bantu benshi binjira muri Bwiza Family TV hanyuma mbashimire ko mwakurikiye iki kiganiro kandi muzakomeza no kubana na Bwiza TV no mu bindi biganiro bitandukanye tuzuza gukomeza kugira tubagezaho yawe uyu munsi no mu minsi izakurikiraho ikiganiro cyari sanzure nkabange ndi Shadrack Niyonsenga yego nanye ndi Freddy tubabwire ngo amahoro y'Imana akomeza abane namwe muhahe muronke bye